Iki gice ntabwo ushidikanya ndabizi ko mugikunda muri benshi ni umutumirwa w'umunsi. Hanyuma hano iyo twakiriye umutumirwa w'umunsi Empress w'umunyempano, mbere y'uko aratubwira n'amazina ye arabanza akatwumvisha ko koko ari umunyempano. Grew up in a town that is famous as the place of movie scenes. Noise is always round. There were sirens all around the streets of mean. If I can make it here, I can make it anywhere. That's what they say. See my face in lights. All my name and work is found on Broadway. Sasa ibintu byo kuririmba gutya mba mbimenyereye mu bantu b'abazungu, niba mba mbimenyereye kuba bafite uturwi tumeze nka gutyo. Turagerageza natwe buragerageza. Jesse karibu cyane muri aba Barasho Time kuri Murakoze BTN cyane. TV. Ni ubwa mbere twakiriye, ubu noneho watubwira amazina yawe. Amazina yanjye nitwa Bricia, ndi umuhanzikazi. Ni Adre? Edricia. Edricia. EDR. Ni ISSIA. Edricia. Yego. Yes, umwita Edricia. Yego. Ni izina naryo ni irizungu. Izina ni irizungu, imiririmbire ni ikizungu. Turagerageza, turi kwitoza kuririmba nkabo. Uri kwitoza kuririmba nkabo. Yes. Ndizera ko abadukurikiye mwamubonye umutumirwa w'uyu munsi ni Edricia. Ni umwe mu bahanzi dufite b'abakobwa b'abanyempano. Ni mvuga abanyempano ariko babyumva. Ubundi andi mazina atari Edricia. Andi mazina nitwa Mukazi. Mukazi? Yego. Mukazi gusa. Mukazi Edricia. Yego. Edricia Deja. Ubundi kuri social media ku mbuga nkoranyambaga nitwa Edricia Deja. Bishatse kuvuga Edricia Wima. Wima. Yes. Edricia Deja. Yego. Ariko nyine amazina yanjye asanzwe ni Edricia Mukazi. Mukazi Edricia. Mukazi Edricia. Yego. Mukazi Edricia. Ibintu byo kuririmba wabitangiye ryari? Bimazemo igihe kingana gute? Kuririmba ni impano yanjye, ntabwo mvuga ngo ndabitangiye iki gihe iki ngiki. Mbere nabikoraga nishimisha kugira ngo mbashe kumenya uko umuziki ukorwa, mbyiga nyine nshaka kumenya uko bikorwa. Ariko nyuma yaho byaje kuba ngombwa yuko mbifata nk'akazi, so ubu ngubu ndi kubikora nk'akazi. Ubu ngubu uri kubikora nk'akazi. Hanyuma njyewe nakumenye witabiriye rimwe mu marushanwa akomeye hano muri Afurika. Ariko mbere yuko nanarivuga, banza ugire uturirimbira kandi kantu kamwe kuko numvise. Okay, akandi karirimbo. Akandi karirimbo kamwe. Sifite amagambo yabivu komitekereza buri nzozi zanjye za ku manywa. Reka mbyite paradizo singitandukanya amanywa n'ijoro kuko nibanira n'akazuba iminsi yanjye ihora ari Sunday cause of your love my baby nami nakupenda morning tonight my desire my reason to live darling yes. Hanyuma Edricia ni umwe mu banyarwandakazi bitabiriye irushanwa rya The Voice Africa. Ubundi byaje gute kugira ngo witabire The Voice? Nkuko nakubwiye, kuririmba n'impano yanjye, ni ibintu nakundaga, ntabwo ari ibintu nigaga. So nifuzaga kugira ngo bwa mbere nagiye mu marushanwa ya mbere hano mu Rwanda, ariko ntiyanyemeje ko nari ndi mu marushanwa. So nahise ngira intego mu buzima, ndavuga nti ngomba kuzajya mu marushanwa akomeye cyane ku isi. It doesn't matter hehe, si nitayo nari natagitinze kujya muri The Voice cyangwa se Got Talent. So ngerageza Got Talent mbona ni harimo tricks nyinshi cyane, hanyuma nsacinze byose nabikoraga kuri internet, nkoresha internet. So ngera kuri The Voice nsanga nibwo bwa mbere u Rwanda ruzaba rugiye muri ayo marushanwa ahuza ibihugu bihuriye ku rurimi rw'Igifaransa. Ndaplayinga bansaba ibyo bagombaga kunsaba ndabibaha. So nza guhamagarwa bambwira yuko nanjye ndi mu mubare w'abazagenda. Yego. Ntabwo nubwo tutabashije kukubona ugera mu cyiciro cya nyuma nka Aline Sam, ni ubona ari nkini ni izihe mbogamizi wagize? Okay, njyewe uko ubusanzwe
mu buzima busanzwe sinari wa muntu ukunda kujya kuri stage mu ndirimbo. Nari mfite rero cya kintu cy'ubwoba bwa stage bw'abantu n'ibyo ngibyo, ariko nyine uko iminsi igenda niko bigenda bishira nkagenda nisanga mu ruhande rw'abandi bahanzi. Wigiyemo iki rero? Icyo nigiyemo kutizirika ku kintu mu gihe kidashoboka, nigiyemo kuba flexible ku bintu byose bitandukanye, muri make ku ndirimbo zitandukanye, kuko baguhaga lise y'indirimbo ugahitamo indirimbo. So ngiye nahuye n'ikibazo cy'uko cya mbere na mbere nahuye nacyo ni igihe ninjiragamo baduhereza lisi y'indirimbo zigera ku 150. Nge shobora kuririmba cyane indirimbo z'icyongereza zakurusha iz'igifaransa. So izo nahitagamo zose babaga bazihaye abandi bahanzi, barambwiye ati hitamo izindi banyereka izitaratoranywamo, hanyuma nkuramo imwe. Ariko nyine nayo nyine ni personality itandukanye nanjye, ibintu byose bitandukanye. So nize kuba flexible mu buzima mu bintu byose, ndayiririmba kuko nayo ndi hariya kandi ntabwo nayo kubivamo. It was too late to yes. Hanyuma ya The Voice, nyuma yuko utakomeje muri The Voice, ubu ngubu umuziki bihagaze gute? Umuziki se natangiye kuri project yanjye ya mbere. Watangiye project zawe za mbere? Ubu ni ukuvuga ngo The Voice niyo yagufunguriye amarembo, ubona ko wabikora noneho nka business cyangwa just nawe biracyari for fun? No, ubu ngubu ni business, cause njya muri The Voice nize ko umuziki ushobora kuntunga. Niga ko umuziki uwukoze neza mu buryo bushoboka ushobora kugutunga, kuko en même temps ntabwo naviriyemo kuri etape ya mbere, naviriyemo hagati muri battles. Yes, naviriyemo muri battles. Yes, tubwire rero kuri iyo proje nshyashya wazanye. Proje yitwa Sinicuza, niyo ndirimbo ya mbere nkoze, nayikoreye muri Unlimited Records hamwe na Odilon wayikoze. Video yakozwe na Sint hamwe na Sami muri World Best Music. Yego. So ni indirimbo ivuga y'urukundo. Yego. Mba mvuga nti sinicuza ko umenya yuko ibintu byose unkorera ari byo bituma nkomeza kugukunda. Yego. Yes. Hanyuma ufite management? Oya, nta management ndagira. Uracyari kwikora? Iyi mbogamizi abenshi abahanzi benshi bakibizamo usanga hari benshi twagiye tubona bafite amatala bakaza ariko bakagongwa n'iyo mbogamizi nyuma y'igihe kingana gute tugahita tubabura. Wowe uratekereza iki? Urumva nta utazagusubiza inyuma? Umuziki si ikintu ndi gukora kugira ngo mbonemo. Ok, ni ikintu ndi gukora kugira ngo bikunze gishobora kuba cyantunga mu gihe kirekire, ariko ntabwo ari cyo cyonyine ndangamiyeho. Urumva? Muri make ndashaka kugikora nkatanga project abantu bakazikunda, urabyumva, ukaba wantunga bishobotse. So bitavuze yuko mfite gahunda yo kuvamo uno munsi cyangwa se ejo, niba ngombwa nzabivamo, ariko si nonaha. Yes. Hanyuma hari n'abadukurikiye bari kugenda batwohereza ubutumwa tugomba nabwo kunyuzamo amaso, kuko nibo dukorera. Yagize ati mukazi mutubarize imyaka ye naho impano yo ndumva arenze kabisa. Ati ni Batista hano i Kanombe turabakunda. Yego. Imyaka yanjye rero imyaka yanjye mfite imyaka y'ubukure. Batiste ubwo wasubijwe ndetse imyaka y'ubukure kabisa ndegeje 18. Yagize ati ni Felix Kazola Kongo Nile, uwo mwari ndamukunda cyane nakomereza aho, gusa bibaye byiza wamuha nimero yanjye. Thanks. ndayimuha. Yes. Hanyuma turi kugana ku musozo ko ni iminota ibiri kutwirukansa. Niki abanyarwanda niki wabasaba cyangwa abagukurikiye none kuri BTT? Icyo nabasaba abantu bose bamurikiye mwagana kuri YouTube hanyuma mukandikira izina Sinicuza, ni izina ry'indirimbo yanjye, kubera ko izina ryanjye ni kimwe mu bintu nzi ko bikomeye kwandika ku bantu batararimenya, ariko iyo umaze kurimenya riba ryoroshye cyane. Sibyo? So niyo mpamvu amazina y'indirimbo yanjye ngerageza kuyoroshya. So bandike Sinicuza muri YouTube, barabonamo indirimbo yanjye audio na video, batelecharge bayisharinge bayirebe. Please guys, support me, be with me, mube tugumane tu. Yes. Nzakomeza mbahereza ibintu byiza cyane kandi ari siko muzabikunda. Yego. Uwo indi yagize ati hey, ni Imana irakiza, wambare ukampa nimero yawe nkazakubwira. Urakoze cyane, Imana irakiza.
Yes, undi utumwa nagenda ntasomye uyu agize ati niki afitiye ubwoba muri iyi industry ya music. Ikintu mfitiye ubwoba. So okay, ntago ndabona ahantu ndi kujya. Ndacyafite umwijima imbere. So nta bintu binteye ubwoba cyane, ahubwo ndashaka ko umwijima ubanze ugashiramo. Muri make twese dufite ahantu tuba tugomba kugera, urumva, kwamamara, ukaba washobora kugaragaza ibintu byawe abantu bose bakabikunda, sibyo? Ese tubigeraho gute? So icyo gicu cy'umwijima kiraho hagati nicyo kiri kuntera ubwoba, ariko nyine ntago ari cyane. Yes, nuwuhe muhanzi ufata nk'icyitegererezo kuri wowe mu Rwanda cyangwa mu Rwanda no hanze? Eh, mu Rwanda uwa mbere ni Bruce Melody. Aha, hanze? Eh, hanze, hanze y'u Rwanda, yaba muri Afrika cyangwa muri Amerika hose. Muri Amerika ni benshi. Tubwire umwe. Impamvu Bruce ni umuntu ufite amateka mu ndirimbo ziwe zose, sibyo? Ntabwo acika intege mu byo akora byose, yego, sibyo? So n'umwe ni urugero, kandi icya kabiri nashoboye kuvugana nawe rimwe, numva ni umuntu uri cool. Ari cool? Yeah. Okay. So biba bitangaje kubona umuntu uri cool kandi cya kabiri ari fighter. Yeah. He's a fighter. Yeah. So umuntu nkunda hanze, ubundi nkunda kuri relating kuri Beyonce. Yeah. Ariko Beyonce nawe si we wenyine. Hanze anga dufite abamikazi benshi cyane n'abami nka T.I. umuntu ashaka nko kugira ngo atere imbere muri muzika yiwe, yagenda kumviriza abahanzi bakoze indirimbo kuhera muri 2000 kugera muri 2010. Abahanzi ngenda bigiraho byinshi cyane. Yego. Yagize ati ni Abudon, uwo mudada nakomerezaho kabisa, arashoboye. Yagize ati mwiriwe, nitwa Habineza, uwo mukobwa aduhe nimero tumushyigikire. Kumushyigikira yababwiye ni ukujya ku mbuga nkoranyambaga ze by'umwihariko kuri YouTube, ugashaka iyo ndirimbo ye, ubundi ukaba umuteye inkunga. Hanyuma nk'uko twatangiye kutwumvisha kuri umunyempano, reka tunasohoke urimo kutwumvisha. So nifuza kuririmbira sinicuza kuko ariwo ari yo ndirimbo. Yes, hanyuma reka nshimire abantu bose twabanye kwanzura yirimba turi gusohoka. Reka nshimire abantu bose twabanye muri Amamara Showtime uyu munsi, nubwo twari dufite umwanya muto, ariko mu by'ukuri twabyaje umusaruro, kandi turabashimira ko mwaba mwatuzirikanye, mwaba mwabanye natwe. Reka nshimire ekipu tekinike twakoranye, harimo Irene Kapo, ni umukapo uri kuri tekinike, ari kumwe na Ntwari Trezor ndetse na Pacific uri kuri kamera. Mwese muri abantu bagaciro cyane, namwe mwese mwari mudukurikiye Amamara Showtime nakagaruka. Nitwa Iva Eritier, reka dusohoke Idrisia ari kuduherekeza nyine twumvisha kuri Sinicuza. Well, I can't deny how many take on my own by'ukuri nananiwe no kwifuta. Akenshi ndishijisha umutima ukananirwa. If you ever love, all in love, hope you understand. I know you understand.